tugiye gukomeza inyigisho zacu kuri gukora nyine web application dukoresheje Django hamwe na Python. So uyu munsi tugiye noneho kureba database, ibijyanye na database. So ubushize twari twabonye nyine uko aya madata ari hano wayashyize muri variable, ni gute uyakura muri kuri file ya .py cyangwa file ya Python, hanyuma ukayapasa nyine kuri file ya HTML. So twari twabonye ubushize yuko ziriya data tuzifite hano muri iyi variable yitwa albums. So hanyuma nyine tukayipasa hano dukoresheje iyi function, tukayipasa ngaha nyine twayise context. So ariko bino ubundi siko bigenda nyine, kuko zino data zigomba kuva muri database. So uyu munsi rero nibyo tugiye gukora. So ubushize nizere ko wakurikiye nyine inyigisho z'ubushize. Haramutse hari ikibazo wagize, nizere ko nyine washize comment kuri video yo hasi. So video y'uyu munsi rero nizere ko nyine wakanze subscribe kandi na share. So kwihuse rero, icya mbere database ibiri hehe? So aha ni muri ya project yacu twakoze. So twarabibonye hano ko iyo hano database dukoresha ni SQLite. Iyi SQLite tree, so iyi database twarabibonye ko iyo ugize migration, twarabibonye muri video z'ubushize yuko iyita nyine iyi create. Tuzabibona ko iyi database niyo gutestinga, kuko iyo uri gukora ibyo bita deployment, ni ukuvuga uri guhostinga website nyine, icyo gihe ukoresha indi database. So reka twihute noneho. So noneho icyambere, mbere yuko none tuza hano, icyambere tugiye kujya muri application. Noneho turabibonye nuza yuko dukoresha amanuza yose ya connectinga kuri database, ama classes n'ama function byose biba tubishyira muri file yitwa models.py. So reka tuyifungure muri ntuza muri Sublime, sibyo? Ni gutya ifunguka, nta kintu kirimo. So noneho kuri nuza yacu dufite ni iki? Twari twabivuze ko muri application yacu dushyiramo album, noneho buri album ikaba ifite indirimbo. So ni ukuvuga reka tuyongere tubirebe hano. So album iraba imeze gute? Album iraba ifite zino attribute cyangwa se properties, ni ukuvuga araba album title, artist na date y'igihe nyine album yabikorekewe. Noneho indirimbo ziraza munsi ya album, uvuga buri album iraba ifite indirimbo imwe cyangwa ebyiri cyangwa eshatu, ariko ntabwo indirimbo ishobora kubamo itari muri album. So ibyo birumvikana. Noneho reka tuhite tujya kuri models.py. So noneho icya mbere hano dukoreye, hano turakoresha ama classes. Ama classes muri Python, dufite inyigisho nyine kuri Python, ni ukureba nyine video yo kukreya nyine ama classes muri Python. So hano rero turakorea class tuyite album, sibyo? So noneho amanuza ama parameter ajya hano ni ntuza ni iyi models dufite hano, models dot model kato tariko, sibyo? Noneho igikurikira ni iki? Igikurikira ni iki? Tujye dushatse twana kopia noneho za ntuza zacu za attribute dufite hano, dushatse twana zikopia. So icyo nshobora gukora ni iki? Nshobora kwita nkopia hano gutya, kugira ngo tudatwara umwanya turi gutayipinga kindi. Gusa ibi zose ndazisiba, izi ndazisiba ako gukopia. N'ubundi kuriya biraza kudukomplika, reka dutayipinge, ni nabwo tuza kubyumva neza. So iya mbere ni iyihe? Ni album title, sibyo? Noneho hano field ni iki? Field yayo tuzi ko tuza iyo uri kwinjizamo album title nyine ushobora kwinjizamo inyuguti zisanzwe cyangwa se byo twita nyine amalfabe, cyangwa se kwinjizamo n'imibare n'amasembol. So icyo gihe ntuza ibantu iraba cal field, sibyo? Noneho na ushiremo nicyo nanu ifate parameter yitwa max length. Max length ni ikintu kuvuga ni nyine ni namba y'intuza y'imibare y'inyuguti idashobora kurenza, ni ukuvuga ntago album yarenza inyuguti ijana, sibyo? Birumvikana. Ikindi ni gikurikiyeho ni iki? Ni album
artist cyangwa umuhanzi nyine wa kereye album, so urikumva ko nawe ifata ifata something like this, urikumva nayo ko kuko nayo hari umuhanzi ushobora kuba afite izina ariko ririmo n'imibare nk'aba 50 cent cyangwa harya umuhanzi w'umunyarwanda ufite izina ririmo imibare ya simbizi. So indi ikurikiye ni iyihe noneho na date yagize. So date hano kwinjizamo date, ubundi iyo nicaye dukereye album iki izajya ifata date kugira ngo izajya ifata iyo date nyine icyo gihe tuyi kereyeho cyangwa muri intuza muri application yacu. Ariko nyine icyo wakora ni iki, uzajya uhita uyihindura nyine uramutse hari ikindi gihe yayikereye. Hano turabanza kwimportinga intuza Nuza Libraries idufasha gukora hano gukora amadate ni Django time zone. So noneho hano ni nta kindi cyo dukora ni iki, yore irafata field iri hano urabyumva ko nyine hari date time field sibyo, noneho ifata izi parameter parameter ifata ni default ino parameter ni twemerera guhindura date, naho ubundi udashyizemo nyine izo parameter ntabwo date washyizemo ntabwo byakwemerera kuyihindura. So nta kindi time zone na so ndi kumva zino nuza eshatu zino attribute zino album zumvikana. So noneho icyo dukora ni iki, hano turashyiramo class. Ni iyi class ni idufasha iki, ni idufasha ku displaying, no kuvuga kwerekana kuri HTML page nuza dushaka hano nyine. So twarabwo hano muri nuza munyije kuri Python twarabibonye ko buri function iri muri class igomba gufata ino parameter yitwa self, sibyo? Ushobora kwita irindi zina ntabwo ari ngombwa ngo uhite self, ariko pari konvasiyo nyine ni self bayo. So hano nta kindi noneho ni return self, and wenda twebwe tuvuge ko iza kuba yerekana album title. Yes, so nta kindi. So to saving. So none ikintu tujye gukora ni iki, turahita dukorera nanuza na class ya song, sibyo? So noneho hano icyo ni icya mbere dukora ni iki, icya mbere twavuze yuko relation songs zifitanye na album ni izihe, nuko nta ndirimbo ishobora kuba itari muri album, ni ukuvuga so murabizi iyo abantu mwakoze ku ma database, iyo uri gukora ring cyangwa guhuza amateba biratandukanye gukoresha foreign key. So ni ukuvuga hano nicyo natwe dukora nicyo cya mbere. So hano ubwo tura inuza tuyite song album. So models ni ukuvuga turakoresha foreign key. Foreign key kugira ngo duhuze iyi song tuyihuze n'iyi album. So birumvikana, noneho ifate inuza yitwa album, sibyo? Noneho hano wazi indi parameter yitwa nuza on delete equals models dot cascade. Bino bikora iki, ni ukuvuga niba usibye on delete models dot cascade, ni ukuvuga niba usibye album irasiba n'indirimbo nyine ziyirimo, kuko nta ndirimbo ishobora kubamo itari muri album. So aho birumvikana, ikindi dushyiramo habyo ni indirimbo igira na song name, ndi kumva ibyo izo zaba zihagije ku ndirimbo. So models card field nayo max length 100 nayo. So ni kumva ibyo zaba zihagije, mbona kindi nabwo dushyiremo
dukrerera ntuza twatse ki ari class itwemerera kuza ku displaying uzimwe muri HTML pages so kugira return mode return go drag return i song name so song name. So hano tukaba turi models ama model cyangwa se models.